Mbese Baritazari arandusha? Kuvuga ngo Baritazari ngo afite runini, njye se arandusha? Ko abagore badusuzuguye, ngo Baritazari ngo niwe ufite runini. Aya, wari umaze gutara intuza. Sodoma bakubwiye ate? Wari umaze gutara intuza. Wowe, uriya mugore nabonanye na Baritazari nawe yari yaryohewe. Sodoma bakubwiye gute? Noneho Baritazari yari yambaye ikariso y'ubururu, namubonye. Hari ikariso z'abagabo zijyamo n'intuza n'ibidudu by'abagabo. Ko ari ibyo mwana. N'amasitingi arahari maze. Yewe, Baritazari, yewe, Baritazari. Ariko sine ntabwo. Baritazari nawe ashobora kuba yikinisha. Nawe ari Hariho n'abanye wari ufite umusatsi usutse neza. Wa wundi. Yamuheneye ego. Bari kugira. Baritazari uri umusitari pe. Inshuti bavandimwe, kubaho ni ukubana. Mureke umutima mubi, mugabanye ubugome mufite ku mutima. Niyo dusangiye 1000, ukagura agapeti nanjye nkagura akabarisi, niba unywa Skol Lager nangwa se ukaba unywa Mützig nini cyangwa se Grand Mützig, gusangira tuba. Ngiye kubahereza akantu gato cyane. Niba ufite 1000, kizane tukinywere, ejo cyangwa ejo bundi tuzabona 5 bambe. Umubano mu bantu. Bambe. Yes, nk'uko bisanzwe rero, aha ni ku Karuka TV, akaruka katagira amazi ariko gafite abantu benshi. Abagabo murarya. Ubu turi kumwe na Yakamwana Bateri. Yakamwana. Rero. Jensiro wiwe uriya ni Yakamwana. driver wa Yakamwana. Yakamwana yaragiye. Yare yare. Yes, rero nyita Yesu wakize. Na Yesu wagoswe. Yakangeho nanjye. Abahinde iyo babonye ibirayi barishimye. Ariko nanjye nishe intoki. Kanguhe furusheti. Yakamwana nsonza pe. Aho yakurya gutangira. Uyu munsi yasengereye ikirayi sha. Ni agacupa baguhaye se? Shyiraho nawe ishaka. Turarya ibirayi, dushyiraho n'agatungo. Shyiraho n'agacombari mwana. Buriya iyo utanze komande, ukaba utanze agakaziye ka Petit Mützig, ugateretse imbere y'abagabo nk'ukuntu bateretse ibirayi imbere, ngewe Yakamwana. Ariko aho wahereye ungurira, urashaka nze kugira gute? Njye nahaza. Wowe kuva kera wari wangurira n'agacupa. Uhita ushyira icyo kirayi hasi rero. Aya ni iki cyonyine nikimara ndaba mpaze. Kiravuze ngo cyahaze. Wareba ntigishyire gukina ikirayi n'ibirayi hasi. Wajya ukina n'ubugari, ukareka gukina n'ibirayi ko. Yego. Yagurishijeho gacumbari mva gukimeza muswera. Oya, niwo utureka. Ntabwo yakarya Utanga urusenda. urusenda. Ntabwo urusenda uyu nguyu. Ntabwo ndi Baritazari, sinjya n'ugira urusenda njyewe. Baritazari Baritazari ngo niwe uzi kubikora neza da. Ariko baraye bagusebeje, bagiye gushaka icyana, barakubwira ngo hafi. Baritazari ni kuriya bigenda. Yakaba aramwirukankanye, yiyangaje umupampe, wasanga nawe wahuze. Mbese Baritazari arandusha? Kuvuga ngo Baritazari ngo afite runini, njye se arandusha? Ko abagore badusuzuguye, ngo Baritazari ngo niwe ufite runini. Aya, wari umaze gutara intuza. Sodoma bakubwiye ate? Wari umaze gutara intuza. Wowe, uriya mugore nabonanye na Baritazari nawe yari yaryohewe. Sodoma bakubwiye gute? Noneho Baritazari yari yambaye ikariso y'ubururu, namubonye. Hari ikariso z'abagabo zijyamo n'intuza n'ibidudu by'abagabo. Ko ari ibyo mwana. N'amasitingi arahari maze. Yewe, Baritazari, yewe, Baritazari. Ariko simubeshye, Baritazari ubanza atarabaho cyangwa azavuka. Njyewe. Arahari. Abagore ngo 400. 400. 400. Kubita 40 z'abandi urabijyana. Isegonda. Asubiye akaho ugereye aha ngaho 400 ntabwo. Baritazari nawe ashobora kuba yikinisha. Nawe ari. Ariko yakina n'abagore. Uriya we rero arenze bimwe bya ba bandi. Kuba yikinisha. Abagore 400. Hariho n'abanye wari ufite umusatsi usutse neza. Wa wundi. Yamuheneye ego. Bari kugira. Baritazari uri umusitari pe. Ni umukozi we. Ego, Baritazari. Ariko reka tuganire. Ngo dusangire. Nyine ikintu kandi kwagushimira. Dusangire. Ariko nawe yaka muri iyi minsi umeze neza. N'abadafite agacupa. Yakafite amafaranga muri iyi minsi. Njyewe abadiaspora bahora banyoherereza amadolari. Murye ku madolari rero, mwumve ukuntu amadolari aryoha. Urebe Ubundi ngo baguhaye Aya ni 4000 amadolari by'idolari. muri kurya, ntabwo ari ibirayi. Urebe ukuntu amadolari rero, urebe ukuntu amadolari ari amadanjero. Mbagure na burushete se? Yaka. Makayi. Amadolari atarimo inyama. Njye nta zindi nyama narya. Njye mfite abana bari muri Michigan, Njye mfite abana ntananiwe. bari Texas, mfite abana bari Kentucky, mfite abana bari Arizona. Nkawe wowe urusha abadiaspora. Akayakasha, abantu baragukunda. Siko hari abamaze kunyandikira inshuro zingahe ngo uzansubize Yaka, umubwire ko twabanye mu nkambi. Sha Yaka, barakwemera kabisa. Ariko ubundi Yaka, Kugenda. Yaka, ikintu cyiza cyewe ni kimwe. Hari n'umwana wo mu Bubiligi Akimara wabimbwiye. kubona no madolari, We no mu Burigi yahise baranzi. ampamagara. Yaka, sibyo? Haba mu Burayi, muri Australia, Muri Norvege. Australia. Apana Norvege hano kwa Ndimbati. Muri Australia kabiri. Norvege ya Yo kwa Ndimba. Yo kwa Ndimbati. Ndimbati hano haruguru mu Karama niwe ari ku Karama. Ikarama. Aya ntabwo ari hari amadolari yavuye. Hariya Norvege ntabwo ari muri Norvege, Amerika. ni Norvege ya pirate. Hano haruguru Ndimbati atuye, iriya ntabwo ariho Norvege. Hari Norvege OG iba muri Noneho dore ikintu gitangaje cya Yaka rero. Aho twagendaga kuva ku mugoroba, yamaze kureba videwo ya Baritazari, ahita ampamagara, ambwira ati: "Ngwino nkwereke." Kuri turagenda, ariko nyuma y'aho ukuntu byajya kugenda. Izo video ni ndazikweretse. Ha. Izo video ni ndazikweretse. Yaka, zikure ziriya videwo. Video, vugisha ukuri. Ziriya video. Nta tacu ugira, ni ndazikweretse. Ntabwo yakamwana arya ruswa, yamuvuga nabi. Muvuga umuntu wakweretse ibyo. Ziriya videwo zo gukoma. Ni Fani wabikweretse. Neza, twabitabiriye nayo kwanga kugira nge yambwiye ngo ashaka ngo ya video ngo ya mugabo ngo umaze iminsi bayigenga. Oya, ntabwo uzi. Mana we, nanibagiwe. Neza Yaka, hari umukobwa wari wagiye kureba nawe ugaciraho kuriya Baritazari ajya aciraho. Ni Ko ibitangaza. ntacyo uvuga, wacecetse, batereye byamurenze mu Buhinde. Na Parida. Mu Buhinde ni Amajije kubanza imico mibi. Ariko hano mugani sha, Ariko yakarananiwe. Yaka ahantu hose yagiye yiyemera ngo agiye kuba Baritazari wa mbere ubonetse ino, noneho ngo anamukuremo. Ariko warananiwe, wananiwe. Abagore bamusebeje ngo reka reka, wowe turakuzi. Yananiwe. Ngo ntabwo wageze aho Baritazari sha. Ajya ngo Baritazari ngo ameze gute? Noneho Yaka iyo agiye kujya Sodoma namaze gushanga abanza kwicaginga sha. Inshuti bavandimwe rero, dukomeze dusangire, dusabe. Eh, wanatukamata kaka kamera walai. Sasa tukwambie walai. Bikwa unakaza. Walai. Kula tano. Amani tawale. Amani tawale. Tunataka kukula. Kamata kimoja tu. Tushamaliza. Kongo hatukulaki. Lakini njoo hii nimekuta nitoka mbali. Njoo rafiki zatu. Anatuambia tukule hapa tukule. Na wewe unataka Kula kula. chakula na birayi. Amani tawale. Ah, unatawale. Mungu akubariki sana. Wabarikiwe sana. The reason why so Baltazar alifanya love. kazi. One love. One love. One love. Thank you so much kwa number. Toka. Na mwenye atakwambiaka hayuo one love. Hapo trois. No rasta man. Bataka nini? Njoo ule. Wewe ora unaweza kuzana za drone. Uragapfa uhagaze ku giti gisaketi n'inka kapfira hariya hejuru ku giti cy'inyoni. This is the one country. Toka leo. Lakini wewe niongee kusema vingine. Pumbafu. Gisegeti n'imbwa. Aseme zingine tumuoneshe. Njyewe ndi dereva. Ah, unajua Ariko ninakokorera muri Kongo. unatoka wapi wewe? Mie niko mtu wa Goma munande sampu musa. Okay. Unafanya unjo ule. Nafanya hivi mimi. Aingie. Na mimi nafanya hivi. Pa! Ninakuya. Ni yakabiri kuri amafaranga y'abadiaspora. Ekotite! Ekotite! Anaogopa njo ule. Au natoka mbali wewe. Wewe mnacheza. Wewe mnacheza hepatite. Unatoka kucheza. Masina butute maze ya molilieza. Unalomba kucheza. Eh, zile zale. Ata. Boye, boye. Boye, boye. Boye, haujuaka. Reka nkubwire. Na mimi nikuoneshe. Imana Na mimi irabizi. nikuoneshe. Umuntu udafite umusatsi ku mutwe, Imana nayo ntabwo mwizi, ntabwo muzi. Imana irakuzi wowe udafite umusatsi ku mutwe. Imana yonyine. Iki ni icyaha Ufite nkoze. imviri ku mutwe. Wowe ntabwo uri Imana wowe. Nkoze Can you icyaha. understand? Ntabwo uri kumva wowe. Nta musatsi afite ku mutwe. Nta musatsi afite. Yaka, yaka. Imana yonyine, only God knows. Yaka, yaka. Mwache, mwache. Yaka. N'umuriro, n'umuriro. Ndavuze stop. Iko ngufu. Naogopa. Wewe acha. Kula tukule makuta wewe. Unanua? Mwana.